Yeah. I've been thinking about bringing this tune back. This is Al Pacino. Let me do this. Harimaka mu minsi ishize zagiye zibaho aho abakobwa batuye muri Amerika bajya bavuga ko aribo batangije Miss Mulenge, ariko twebwe tukaba twari tuzi ko ari mwebwe. Waduha umucyo kuri ibyo bintu. Alright, Seti, waba ufite umufiance cyangwa se wenda umuntu mwaba mukundana? Mbonye umugore nabayo, ariko nkunda u Rwanda byatari sinahava. Hano niho mbarizwa, ntabwo nava mu Rwanda. U Rwanda ni ubuki, nawe wabibonye. Ndi umunyagihugu, urumva men? Mbese uri umunyarwanda? Hey, I'll come look at this. Ndi umunyarwanda. Ntabwo uri umunyamurenge. Hey, men. This nigga is somehow disturbing me. Hari abavuga ko mu by'ukuri Zobi Comedy isa nkaho yarangiye, you know, bitewe nuko ntago mu cya uploading a lot of videos kuri YouTube. Ese byaba ari ukuri? Neza, muri Kenya tuzaba turiyo mu kwa kabiri. Ninza Kenya nzakorana n'aba Papa Legend, nkorane na bakanyamukwego. Ndateganya no gukorana n'abakomedi bo muri Kenya basanzwe turavuga nabo bita ba tricky. Ese wenda muri Kenya uzaba ugiyeyo gutura yo Burundi cyangwa wenda ni nakazi? Uzaba nagiye no kureba yo mugeni. Aba yabageni. Aharano waruvuze ko abakinnyi ba Papa Legend TV batajya bicirwa. Ese ibyo bintu waba ubifitiye gihamya cyangwa ni comedy? umwe mukanya ntaguhamagaye ngo muyongo ari amafaranga ngo ko nabuze inzu. Brother, cyose ni brag ariko ikintu nabonye aja mu kwezi kumwe, nyuma y'ukwezi akaba yabyibusha. Banza ubishura neza aho cyane. Nonaha bakubwiye ngo uvuge abanyamurenge batatu, nubwo yaba wenda ari group cyangwa se team yaba comedie b'abanyamurenge batatu babikora neza, ni uruhe rutonde waduha? Of course Zubi ni ya mbere, nabo barabizi, urumva ni natwe twanabanje. Zubi Comedy is the first. Kakurikiraho Kanyamukwego team, hakaza na Papa Legend team, bakora neza cyane kabisa. Ubungubu ahubwo nitureba nawe baraza guhita badepasa. Bazi ngushimira nuko investinze muri comedy. Kuri uyu munsi wa none ngusaba uteguye igitaramo muri Kenya nko mu kwa kabiri, ugatumira Zubi Comedy, hakaba hari Kanyamukwego, hakaba hari bariya abandi, tugakora igitaramo gikomeye ari we wakiinvestinzemo wakiguze. Byaba ari ibintu byiza, yaba ari launching yo kwerekana byibuza igihe umaze ufasha kariyeri ya comedy. Kuri uyu munsi ni ikihe gikorwa runaka kibaye nyuma y'imyaka ingahe unarunching ibikorwa runaka byabaye? Icyo gitaramo kikaba tukacyamamaza, abantu bakishyura bakaza bakareba comedy yuzuye imeze neza. Umuntu wemera kumva none arimo arumva ufite accent cyane ya hano mu Rwanda kurenza ikinyamurenge, kandi uri umunyamurenge. Ese wenda waba ubiterwa n'iki? Njyewe nakuriye mu Rwanda, that's why mvuge ikinyarwanda cyinshi, ariko n'ikinyamurenge ndakivuga wa muyo. Ni ukuri ndakizi cinshi cyane, kakimwe cyo ku ndondo cyo ku kabaya. Musaza w'umunyamurenge yagiye gutega bisi, ageze muri bisi asanga bisi yuzuye gucya ahoruko abigenza, kandi niyo ya nyuma yari isigaye. Ari ukuntu shoferi azagira gucya azasohoka agiye gufungura butu, wa musaza yamaze yicara kwa shoferi, yicaramo gucya aratengeneza. Shoferi aje aravuga ngo ni byiza ngo wa mwana ngo kurambaza iki, ngo kubereka nijo ushuje muri imodoka yose ngo ubwo ugiye kumbwira ubusa, urumva? No, shoferi aramubwira ati muzehe rero ikuntu ibintu bimeze, mpereza uwo mwanya. Ngo abana binosa agasuzuguru ngo mu buhungu bwose butuye buri hano ngo kuranya ko ngo umwanya ngo tubukuremo. Aramubwira ngo muze ngo aho ngaho niho ntwarira, urumva? Musaza ahita ngo muri ibintu byawe ngo uje kubitwarira iri inyuma ngo nje ndagumana. Ajine atari mani kongeye kubashimira abakunzi ba Papa Legend TV aho muherereye hose. Uyu munsi rero tubazaniye umushyitsi mukunda cyane. Mbere yuko yivuga uyu mwumva kuri mikoro ntawe ni Papa Legend OG. Rero umushyitsi wacu ngira ngo muramuzi muri benshi, ariko reka atangire yibwira abadukurikiye.
Ya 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 nitwa Sebagabo ari kamazina njanya yo ni Sekaset cyangwa Sekanshizirungu ya mbikigari aho bita Kimiron nidurira mu muhandu re muri siporo zansuze mbakeka ari byo ibindi byo turaza gukomeza tuganiye na OG Papa Regent. Urakoze cyane Seti. Ese buri ya Seti mu buzima busanzwe uri umuntu kimana? Mu buzima busanzwe ndi umusore w'ingaragu uri free and freezing. What I mean nyine ndi ntuza ndi samariye cyangwa se sindashaka, urumva. Ikindi ndi umukomedie, ikindi ndi umusore muto w'imyaka like 25. Ndumva ari ibyo byose sibihagije. Seti, buriya ukura wigeze ukura wiyumvamo ko uzaba umukomedian cyangwa se wenda hari ikindi kintu wakuze wumva ushaka kuba cyo? Nakuze numva nshaka gukora sinema muri rusange. Nakuze ari izo nzozi zanjye, ni ukuvuga ndi mu nzozi zanjye, ntabwo hari ibintu naba narahubukiye for sure cause nabitangiye nkiri mutoya. So ni ibintu nakuze niyumvamo guhera primeri, guhera nkivuka, nabyo bwabyo byari filime. So till now. Urakoze cyane Seti. So impano yawe ya comedy waba warayivumbuye ryari wenda cyangwa se waba waramenye ryari ko waba uyifite? Impano ya comedy nayivumbuye niga muri primeri, aho nabaga muri compassion tugakina matsi ya udutiyatire udusikayiti dutoya mwadukina nkabona abantu barasetse. Hari aho nakinaga ndi muri filime ya Yesu, ngakina ndi Yesu of course biragaragara, ntabwo nari gukina ndi umuzimu. Ahandi ngakina ndi Herode, ukabona ni ibintu bishimishije abantu kabisa, birabaryoheye. Niho impano yanjye yagiye izamukira. Urakoze cyane. Nk'umukinnyi wa comedy, nize changamoto cyangwa se challenges mujya muhura nazo mu mirimo yanyu ya buri munsi? Challenge duhura nazo ni ukuba umuntu yikorera ibintu nta team afite, yaba management, kuba ukora umuntu ibintu byinvestingiramo, kuba nta bantu nyine barabyumva ngo babishoremo, we ufite manager managing ibikorwa nyine ku buryo yakwinvestingamo. Cyane cyane nagushimira wowe kubera ko hari abantu uri gufasha muri Kenya kuri Papa Regent TV. Ni ibintu byiza kabisa. OG numvaga izina OG ryari ryarabaye OG kabisa, ariko nasanze uri OG nyine bya nyabyo tu. So kiriya kintu watangiye n'abandi bagiye bagifata bakagishyiramo imbaraga, ni hahandi talenti zizamuka zikaba nyinshi. Ariko iyo umuntu akikorera umuhanzi arakora ku mafaranga yakoreye makeya, niyo mpamvu babona hashira igihe bamwe nta videwo babonye. So ni ukuvuga ko ni ikibazo cya capital, ariko ihari bajya babona videwo buri gihe runaka buri munsi cyangwa buri nyuma y'iminsi ngahe. Ndumva ari ibyo. Urakoze cyane. Hari impaka mu minsi ishize zagiye zibaho aho abakobwa batuye muri Amerika bajya bavuga ko aribo batangije Miss Mulenge, ariko twebwe tukaba twari tuzi ko ari mwebwe. Waduha umucyo kuri ibyo bintu? Miss Mulenge bo batangiye Miss Mulenge ya Miss Mulenge. Twebwe nitwe twatangiye Miss Mulenge comedy, kandi ni nayo ndakeka izwi cyane, niyo abantu benshi bazi kuri inshuro. Mu Miss Mulenge hano imeze nka Miss Rwanda hano muri ntuza muri Paplon, urumva mu kugira. Njyewe ndayizi Miss Mulenge yabo, hari abo bita ba Queen, njya mvugana nabo naramusuza Queen utegura Miss Mulenge, ndamusuza cyane. Uyu mwaka niwe wari wayiteguye, yarambwiye ko twagira imikoranire runaka, biza kurangira bidabaye niba ari ukubera sinzi. Ariko Miss Mulenge ni igikorwa cyiza nkunda cyane, ndayikurikira no mu mise w'umwaka ushize turi inshuti, ubukwe bwabuze hatoya. Ni ukuvuga rero ni blague ndimo, ariko Miss Mulenge nabo ndayizi yabo, twese ni ugufashanya, ngende kubikoramo comedy, bo bari kubikora bya nyabyo.
Yes, urakoze cyane hari aba comedian tuzi muri Kenya nyine nk'abara uvuze baba muri Papa Legend TV usanga bahura n'imbogamizi zo kubona abakobwa bakinyisha muri mu ma comedy aho bavuga ko wenda ababyeyi baba babona ko umukobwa ugiye gukina comedy cyangwa se ugiye kujya muri filme ahari aba agiye kuba ikirara ese mwebwe wenda abakobwa mukoresha mwaba mujyamo bakora cyangwa se iyo myumvire ababyeyi bafite urumva ariyo byaterwa nuko bakora ariko twebwe abo dukoresha turabishyura n'akazi rero iyo umuntu aje mu kazi ntago abaje mu burara so muri Kenya naho ni wowe boss wabo ahubwo ubijyemo ujye wishyura abakinnyi umukinnyi waje bamwishure akine urebe ko bazavuga ngo ni ikiraro umwana nagenda agashira umutsima ku isahane agashira ubugari ku isahane n'isambaza n'akazi umuntu ikindi kintu nasobanura wenda comedy ni ikintu umuntu akora for the purpose nakazi nk'utundi nk'uko umuntu ajya guhinga nk'uko umuntu ajya kwigisha nakazi umuntu akora the end of time kakarangira ntago ari ukuvuga ngo nuburara niba umuntu akinnye arikira nyine ni ugukina n'ibyo akinnye ntago ari kameze so na icyo nababwira hari abakobwa tuvuga nabo muri Kenya bafite impano baba bansaba ngo dukorane ariko ntago ndagira muri Kenya ariko ningereho nzakorana nabo kandi nakeka ko bizaba ari ibintu byiza cyane gukorana nabo so banyagotomera barakina banyakinshasa barakina kandi ubona ko ari abastar ari ibintu byiza biri kubazamurira amazina biri kubakira amazina so abandi bakobwa barebereho nta kibazo kabisa aharano waruvuze ko abakinnyi ba Papa Legend TV batajya bikirwa ese ibyo bintu waba ubifitiye gihamya cyangwa ni comedy umwe mukanya ntaguhamagaye ngo muyongo ariyo amafaranga ngo ko nabuze inzu brada cyose ni brag ariko ariko ikintu nabonye aja mu kwezi kumwe nyuma y'ukwezi akaba yabyibusha banze ubishura neza ahubwo yanda keka ari ibyo tu all right seti buriya mu buzima busanzwe wenda apart from comedy hari challenge waba warahuye nayo mu byukuri ikaba wenda yagusubiza nk'inyuma mu buzima busanzwe nayo ndahura nayo ariko challenges zihoraho ubuzima life ni ups and down urakubitwa uyu munsi ejo ukabyuka bakubitwa ejo ukabyuka ubuzima nuko bumeze life is a changamoto ni changamoto sasa baswahili wanasema mu Kiswahili wanasema mambo ni ya kuchangamoto ni moto moto life ni moto moto inakupiga unaipiga hivyo kabisa all right seti wa ufite mufiance cyangwa se wenda umuntu mwaba mukundana ngira I don't have narimvuze ngo I draw have icho nago mufite ariko ndi guteganya ku mwaka utaha ngomba gukora ubukwe ubu turi mu 2022 turakora igikwe sherisi ndamumenye ariko niba hari nyine ubwo nawe yabe yitarisha yani nk'ibyo muri rusange ariko ntawe mfite yeah Heruka muri interview ishize wagiranye na Papa Legend TV wavuze ko ufite igikobwa cyiza cyane ukunda rwose cy'ibiraso byiza sinzi igihugu nimba ari Canada cyangwa se Australia ariko waramuvuze ese mwaba mwaratandukanye ntabwo navuze ko mukunda in another case navuze ko ari umukobwa mwiza mbona nawe yakora comedy akagira tunajya kera tundi comedy bamwita Natalie navuze ko mufana tu bona nyine nta bindi birenze nta nubwo tuvugana so nibyo twatiri ku twate blag ambaza ku bintu bijyanye n'abakobwa bakino du comedy bakora comedy bafite taramvugaho kuri Natali gatoya ariko nta kintu dupanga nawe tu nibisanzwe biraho nibyo ubushuti nyine ubashobora kubashize nk'amezi arindwi tutanavugana ahubwo duheruka kuvugana kuri Saint Valentin y'umwaka ushize turi bari kuyivugaho uyu mwaka I mean uyu mwaka mu kwa kabiri Yeah. Urakoze cyane. Wena Grace ni umushuti wanjye byatari musuhuza kabisa. Okay, urakoze cyane. Hari abavuga ko mu byukuri Zubi Comedy isa nkaho yarangiye bitewe nuko ntago mu cyaploading a lot of videos kuri YouTube. Ese byaba ari ukuri? Zubi Comedy ntago yarangiye nta nubwo izarangira. Hari ikintu bita ngo watermark. Watermark ni akantu kagira gahora mu kintu.
kagaragara inyuma y'ikintu runaka. So Zuby Comedy twebwe izina twa ibyo twakoze birahari biri mu bantu. Turateganya no gukora ibindi. Ntuzi kariyeri ntago ari ukuvuga ngo nuguhubuka. Cyangwa ngo uri kuri nawe dukorera kuri pressure y'abantu twe dukora ibintu bijyanye na plan ya company kuko ini company Zuby Comedy ni uvuga ko yarangiye nta kibazo yararangiye nuko nguko ariko tumeze neza tumeze fresh nyuma yo barega umukomedi nakorera kuri YouTube gusa ntago ariho ntago ari akazi kacu kabo dufite ibintu byinshi tuba dukorana n'inzego za leta dufite amaproject tuba turi kwa applyinga fite bitaramo nubwo bisa naho byafunza again ariko zubira hari hari kubwinshi akoze cyane none aha bakubwiye ngo uvuge abanyamurenge batatu ya nubwo yaba wenda ari group cyangwa se team yaba comedian b'abanyamurenge batatu babikora neza kabisa wenda nawe ukavuga ngo kabisa aba bantu babirimo neza n'uruhe rutonde waduha of course Zuby ni ya mbere nabo barabiza urumva ni natwe twanabanje Zuby Comedy is the first akakurikira Kanyamukwego team akaza na Papa Regent team bakora neza cyane kabisa umugubu ahubwo ni tureba nawe baraza guhita ba depass abazi imbere ibintu byakomeye ni umuriro tumaze igihe tutaproding ahubwo abasaza baraza kududepasa ndakeka ari mu team nanabasaba mwebwe ba investor muri abantu inana bigusabo ikintu ngushimira nuko investinze muri comedy kuri uyu munsi wa none ngusaba uteguye igitaramo muri Kenya nko mu kwa kabiri ugatumira Zuby Comedy hakaba hari Kanyamukwego hakaba hari bari abandi tugakora igitaramo gikomeye ari we wakinvestinzemo wakiguze byaba ari ibintu byiza aba ari launching yo kwerekana byibuza igihe umaze ufasha kariyeri ya comedy kuri uyu munsi ni ikihe gikorwa runaka kibaye nyuma y'imyaka ingahe unarunchinga ibikorwa runaka byabaye cyo gitaramo kikaba tukacyamamaza kiki abantu bakishyura bakaza bakareba comedy yuzuye imeze neza ya kimambure ndumva byaba ari sawa so ni idea nguhaye nawe uze kubitekerezaho ubwo uzareba icyo ukora nyine nawe urabizi sawa yes urakoze cyane umuntu wo murakumva none arimo arumva ufite accent cyane ya hano mu Rwanda kurenza ikinyamurenge kandi uri umunyamurenge ese wenda waba ubiterwa n'iki njyewe nakuriye mu Rwanda that's why mvuge ikinyarwanda cyinshi n'ubundi ho nkiri njyewe nakuriye mu Rwanda nahageze mfite imyaka 3 till now urumva niho nyiri ikinyarwanda niyo mpamvu mvuga cinshi ariko n'ikinyamurenge ndakivuga wa muyo n'ukuri ndakizi cinshi cyane kakimwe cyo kundondo cyo kukabaya kakimwe cyo mu mibunda cyo mu iposho cyo mu gatanu turemesheje inka cyane byose ndabizi urakoze cyane niyihe comedy wa warakinnye mu makomedi yose wagiye ukina ukumva mu byukuri irakunejeje cyane ndetse wende kanagira audience iri hejuru kurenza izindi ni Miss Murenge ukuntu nayo vibinzemo nange njya mbireba nkavuga uyu mutipe afite impano kandi ari njyewe Miss Murenge hariyo nakinnye ndi mu butu sesese ko waza banga ari icyo bita forume ari anari mfite forume nari kukwica ariko ubu ngubu turenda kugarura indi komedi nshyashya imeze neza ndakeka bazana nayikunda kurusha Miss Murenge bayita umusifuzi w'umunyamurenge azazaba mace zaba ndi koca urumva uriya saa munyamajana ni tuza ari umusifuzi nyabitanga akuriye abagore baba baje gufana ku kiwanja dore match mibundi zazihura na tuza na kundondo bahure nabo mu karingi urumva abe deribi bazaza bati bishashi hari imeze neza so Miss Murenge man till now ni intuza yanyubakiye izina kugeza ubu mu Rwanda ndakeka ameze neza no kwisi muri rusange ku bantu bumva ikinyarwanda cyane ni Miss Murenge alright usibye kwa uri comedian abantu bazi cyane kuri YouTube
no mu buzima busanzwe hari abantu bavuga ko usetsa no mu mivugire yawe ushobora guhura n'umuntu wababaye ukaba wamusetsa waduhaye wenda nk'utuntu tubiri kabisa twe dusampo dusekeje twa waba wenda uzi it's gone now arumu ve umunyamurenge yaravuye muri Congo arukunba ya buzuko yambuka yasaga na nanduza na murumuna yaramutira indangamuntu urumva aramubwira ngo aramutira nduzi ngi passport arayizana urumva aravuga ngo munyereke ngo bazababyerekana ngo ibingi ngo nerekane ngo nke ngo namani yambukira ngo ntago nshaka ngo stress nishi ngo jewe ngo navuye ngo navuye ngo hano ngo ibukavu ngo ariko ngo naturutse ruguru ngo ngenda ngo guhera zabuvira ngo narushe cyane urumva ashyize imbere arundi mugenzi wari uri imbere warayerekana itariye baramufata bahita bamukubita ipingu waho ndahita titira amaguru none agiye kwerekana pasiporo ahita yicurika gutya ngo ninjewe rwose ngo urambona cyane urumva umupolisi aramubwira ngo muze ngo ko wayicuritse ngo aho ngo iyo nyicuritse sirava imyuna rero twa ni udusitore tuba dusekeje akandi umusaza w'umunyamurenge yari ubusore busanzwe bajya bumva nyine baranabuzi bamwe umusaza w'umunyamurenge yagiye gutega bisi ageze muri bisi asanga bisi yuzuye gucya gucya ahora uko abigenza kandi niyo ya nyuma yari isigaye ari ukuntu shoferi azagira gucya azasohoka agiye gufungura butu wa musaza yamaze yicara kwa shoferi yicaramo gucya aratengeneza shoferi aje aravuga ngo byage ngo muze ngo bibi ngo bite ngo ni byiza ngo wa mwana ngo kurambaza iki ngo kubereka ninje ushuje muri imodoka yose ngo ubwugiye kumbwira ubusa no shoferi aramubwira ati muze rero kuri ibintu bimeze mereza uwo mwanya ngo abana binosa agasuzuguru ngo mu buhungu bwose butuya buri hano ngo kuranya ko ngo umwanya ngo tubukuremwo aramubwira ngo muze ngo aho ngaho niho ntwarira urumva umusaza ahita ngo muri ibintu byawe ngo uje kubitwarira iri inyuma ngo nje ndagumana ni hatari mani ni hatari twavuga byinshi mani ariko buriya nutegura igitaramo tuzabaha komedi noneho ziri so somehow good twananditse zimeze neza All right wenda dusoza ni de jambo wabwira abana bose yumvamwo impano ya comedy ikintu cya mbere ndabashimira bari gukora nanagaya abantu bategura ama award ubundi ari ama award ni mwebwe mwakabaye muyategura award yo guhemba amafaranga mu myaka ibiri ntago association yanyu nkamwe nk'abantu batera inkunga comedy mwabura cyangwa ubuhanzi muri rusange mwabura ibihumbi bitatu byo guhemba abahanzi bitwaye neza mu mwaka ikaba ari award ihoraho mugashaka n'abasponsorship kuko ndibuka ubushize batanze award ba Kanyamukwego bari barimo ariko Kanyamukwego nta n'ijana bamuhaye iyo ntago ari award award ni ikintu kigutera kuraje ugakomeza gukora ariko bisubireho bari abantu bategura award ikindi ndabashimira bari gukora Kenya ndajya vuba by the way mu kwa kabiri tuzaba turi kumwe muri Kenya iyo diri twayumvikanye hariya tuhakorera ibitendo ari umuhanzi warimze ngo ibyo nkora ngo ni ibitendo tuwatse ibishashi hariya gutya hariya twikonere dukore neza muri Kenya tuzaba turiho mu kwa kabiri ninza Kenya nzakorana n'aba Papa Legend nkorane n'aba Kanyamukwego ndateganya no gukorana n'abakomedi bo muri Kenya basanzwe turavuga nabo bita ba Tricky nk'uko nabo nabo bita Fred Omondi murumuna wa Eric Omondi n'abashuti banjye ya ibindi bigakomeza ndumva ari ibyo kabisa urakoze cyane ese wenda muri Kenya uzaba ugiyeyo guturayo burundu cyangwa wenda ni n'akazi uzaba nagiye no kurebayo umugeni abayabageni aya nzaba ngiye mu kazi kugira ngo ndebe no kwiga ndebe industry ya Kenya ukuntu imeze ya comedy muri rusange atari ukuvuga yaba mamburi roko yo hejuru iri yaba likomondi chachi usho ndebe uko bakora kugira ngo ngaruke nkore ariko nibinankundira nzajya kubayo mbonye umugore nabayo ariko nkunda u Rwanda bya tarisina hava hano niho ndi zava mu Rwanda nje hano niho mbarizwa ntago nava mu Rwanda ni ubuki nawe wabibonye
Ko Rwanda urarukunda cyane kurenza Congo wavukiyemo cyangwa se ababyeyi wawe baturukamo. Byose ndabikunda. I do love both countries. Rwanda rwarandeze na nubu niho nyiri ndahakunda cyane cyane. This is my country. Kandi n'ubwo bwene gihugu mfite noneho nubwo Rwanda. Kwacu dufite bwene gihugu bwo muri Congo. So everything we ibyangombwa byose nabifatiye hano mu gihugu. Guhera kuri mitweli, guhera kuri ndi umunyagihugu. Urumva men? Mbese uri umunyarwanda? Ndi umunyarwanda! Ntabwo uri umunyamurenge. Eh, men, men. This nigga is somehow disturbing me. Iri jambo rya nyuma uvuga usoza kandi twakwishimiye cyane. Ya kintu cya mbere ndasoza mbashimira abo twabanye. Bari badukurikiye Imana ibaho umugisha kandi mukomeze mukurikirana ibikorwa bya Zubi Comedy, mukomeze mukurikirane Seti, mukomeze mukurikirane Sam Nyabitanga, murebe bakanyamukwego, murebe abandi bakomedi bantu banyakiso, murebe abandi ni benshi cyane. God bless you. Peace and love. Okay, akabazo kanyuma mu Rwanda na ubaye bakomedi uvuga ko kabisa bari on top. Abakomedi bari on top of course. Again and again, Zubi Comedy. Zubi Comedy is a tough in Kigali. Guys, muzasuri Kigali batahaba. Zubi meze neza, hari Mugisha na Rosine, hari Nyakso, hari Zaba. Ache karaba, abandi nabo bari hirya nyine. Ariko nabo. Okay, hagati ya Sabe na Yago TV show. Nuwe muntu mwisangana cyane. Bose n'abashuti banje kabisa. Sabe turavugana, Yago turavugana. I'm a people bomb. All right, ubona ari yihe impinduka bazanye muri industry nyarwanda mu buryo bwose. Promotion yaroroshye. Promotion yaroroshye akenshi za promotion iba ku mateleviziyo bakanakwishyuza. Ariko ubu ngubu itse free. Jya kwa Sabe ugakora ukajya kwa Yago. Nta bigoye. All right, urakoze cyane kuba watwitabye kandi turizera ko n'ubutaha nitugukenera uzabasha kutwitaho. Thank you so much.